Ndabyumva ngewe uko nguko niko nabikora, nagenda nkashaka undi mugabo nkabyara, ntabwo napfa ntabyaye nkiri mutoya. Iterere hejuru, ejo bundi nzabona kuzingishije noneho ku nabi yaranakuvunye, noneho udashoboye no kugenda. Ariko se uyu mukobwa afite ubwenge? Ibyo ngibyo birakureba, ubitekerezeho. Binga amabinga umvira mu rugo. Nshatse nanangana kwawe maze nkareba cyane ko nkugenda inama ukabibura. Binga amabinga umvire mu rugo, gasopo ntuzongere. Ni ayanjye, ntabwo ari ayawe. Ngo yambaye. Njye ufite agahinda nk'ako ufite, ajya kwisuhuriza umukecuru. N'ubundi ibintu bibi byose niko bimeze, bihora bijunjamye. Impumeko yawe. Yego. Ubona n'ako gahinda kawe. Ese ubu Mana, kuki wampaye ubwiza bw'inyuma, kuki utampaye ibyishimo byo ku mutima? Umugabo gusimbyara inshuti yanjye nari nizeye Mutoni ngo njye gushaka undi mugabo, ubu aka gahinda nzagakizwa n'iki? Eh, mabuja. Mwiriwe. Mu gihe ugiye kuvugana n'abantu bakuru, ujye ukuramo ubwo bugofero, ujye ugira ikinyabupfura ubundi. Ibintu birabangama. Mabuja, mwiriwe. Urashaka iki? Si mabu. Ubura uzi uko nawe uzajya uratuma abantu bakota. Musabye inama yawe, umukozi wo mu rugo, nkeneye inama yawe umbwira. Jya ukomeza. Umukozi wo mu rugo agomba atekereza kuvuga ati ndava ahangaha njya ahandi, mva ahangaha njya ahandi, ninde wagusabye ubufasha? Ah, ibintu byose uzajya urabibwira umuntu wese ubonye. Ubonye? Uriya mukobwa se igihe aherukira inaha yari yarigiriye i Kigali amaze hafi umwaka. Waje uramubwira ibibazo byawe ngo umugabo aragutunganya. Ibi bintu nta bwenge burimo. Ah, jya ukomeza bakote. Kanyamadeni nigaramiye hano mu mpembe 15 byanjye, ukwezi kurangiye nta muntu uri kunywa. Ese ubundi Kanyamadeni kunakubujije kwicara mu ntebe ukanga? Rero nawe ujya untera stress wa muhungu we, ujya untera Ariko izi ibibazo. ntebe ujye umenya ko ari njye uzisukura, mabuja ahubwo. Ubu sobuja busanzwe bamubwira ngo iki, Kanyamadeni? Inde? Sobuja. Subuze njya nticara da. Ahari. No kuhariya njye ntanahari, sorry. Ndagukunda ariko. Ako nyine impamvu. Utangiye kumbwira ngo ugiye kungira inama, umukozi wo mu rugo agira inama. Nta nama yanjye, nta nama yanjye. Ugomba kugira, dore nk'ubu ngubu umuntu wakagombye kugira inama ni umukozi mugenzi wawe. Ariko urabizi ko uriya mukobwa njyewe nakoze hano Uriya kuva mukobwa se kera akora iki? Kuva kera. Wigira abamenya ahantu Kuva hose boss akiri umusore waribonekeje. Nakoraga hano, urumva utagira ngo ubundi urugo njyewe nanarugutanzemo ni urwawe, ariko nahageze imbere. Uriya mukobwa njyewe amakuru mba nifite, nagiye ndi gutoroza inama, uriya mukobwa yakundanaga na boss. Ubwo nawe ubu uri kumusekera mabuja, ibintu ujya ugira ibanga ni ukuri mabuja. Ayiwe. Ubu mwana. Se mwana, wareka mubwire yo. Mwana wawe. None se yaba yandoze? Ndi? Nimba niwe wandoze kugira ngo natabyara. Ndahoye nkaho wumve kubwira ngo ubike ibanga ukazanamo iby'uburozi. Njyewe ibyo mbwiye nibyo nzi. Njyewe buriya mabuja, buriya nubwo ubona gutya mbona ni kuvuga ngo buriya njyewe ngira ibanga. Ibaze ko n'ibyo bintu kuko bosi yahoze akora na Mutoni, yarambwira ati njye sinzabivuga. Urabona nubwo n'umukozi wawe wanyigiraho ukajya ugira ibanga nkanjye, ntari ngombwa ngo ibibazo byawe byose ugende ubwira abantu ubu nkurara kose. Ariko nubwo abamabuja bafite abakozi nabi, ugasanga uramutoteza, burya abakozi bazi bagira ubwenge. Muba mufite ubwenge pe. Mabuja, ni ukuri pe, ntuzongere kugenda ukwibwa abantu bose, biriya ntabwo ari byiza. Ariko ubu ubona ngira amagambo. Oya, ntabwo ari ukugira amagambo mabuja, nyine ugira agahinda nyine bikakurenga. Nganyira abanzi banjye. Yes, ukumva ushaka no kuganyira abantu kandi. Nganyira kuko ndi ikigoryi, uzi ko nganyira abanzi banjye? Oya mabuja, nyine ntabwo uri ikigoryi nyine, nubwo bijya kwegereza nyine ko ari abanzi bawe, ntabwo uri ikigoryi mabuja, bijya kwegereza nyine ko nkaho ari umwanzi, kuko umuntu nimba yarakundanaga hariya babita baki abantu bahoze bakundana ba Feregisi. Abagisi. Abegisi, kugenda ukaganyira Umwegisi wawe. Feregisi w'umugabo wawe. Ntabwo uvuga neza se kandi. Bande? Ntabwo wize aba ari Egisi ariko. Mabuja, ntari reka nigire kwiyogereza icyombo. Sinzi ko iki bari kunyinjirana cyane. Mutoni yakundanye n'umugabo wanjye egisi, ibi byo ndabyakira ute? Niyo mpamvu yari ari kumbwira inama ngo mve muri uru rugo kugira ngo nsohokemo yinjire. Yesu we. Ibi ndabikizwa n'iki? Mutoni mukeba wanjye. Alexi, Alexi, ariko Alexi, ndimo ndaguhamagara wumva wicaye hano ukanyihorera. Komera. Ese niyo mpamvu uza wiyunguza uko wiyumva? Alexi, kwahindutse. Yahinduwe n'iki? Ndinjira hano mbwira nabi bingana gutya? Hazi ubwo uwinjira iwiwe ntiyabanza nganakomanga. Ariko nabahamagaye ntimwanyitaba. Ese Alexi, wahinduwe n'iki koko? Tuvugishe ukuri, usigaye uhorana umunabi, usigaye uvuga nabi, byagenze gute? Jya umenya ibyawe bya nyirabishaka. Ntaho bigeze se? Ese wibuka ko ndi mushiki wawe? Uramaze. Ego mwana yanjye, ko numva bitoroshye. Ibiki? Ariko se Alex, ufite ikihe kibazo? Ntacyo. Nta kibazo ufite? Nubwo nta kibazo ufite, ariko rero umugore wawe twaganiye, shanse ko yitonda, ko ari umugore mwiza ufite imico myiza, kuki ko kumuharasinga? Nkubwire, ubutiku bwanyu ntabwo ntukabunzaneho. Ariko se Alex, uhera ku cyo uvuga Wowe ko ari amatiku? nashatse ubutiku bwanyu ndabuhaze. Alex, ugomba kunyumva, ndi mushiki wawe. Aya. Alex, ibyo bintu uri kwikora ntabwo ari byo. Buriya Shanse ntabwo ari umugore mwiza. Kuba ari mwiza ariko ntabyara. Ntabyara? Ubwirwa n'iki nimba ari we utabyara? Njye ndi muzima, ndabizi. Ubibwirwa n'iki? Ah. Warisuzumishije? Ahubwo nagushima umufasha ukamujyana kwa muganga. Ariko reka tuganire nk'abavandimwe n'ubundi, dore Shanse ntawe uhari. Mu by'ukuri ni wowe ufite ikibazo cyangwa ni Shanse? Ubwo urambwiye ngo tuganire nk'abavandimwe, ngira ngo Ikibazo cyangwa ni Shanse? Ubwo urambwiye ngo tuganire nk'abavandimwe, ngira ngo uje kumbwira ngo irukana uriya mugore Oya, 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 wizanire oya. urubyaro. Oya, oya. Numvaga ariko kantu keza ugiye kumbwira. Oya, oya, Alex, oya, iyo nama yo sinayikugira. Umva, ahubwo njyewe icyifuzo cyanjye, nshaka ko mugenda kwa muganga uko muri babiri, mukagenda mukareba umuzima muri mwebwe. Ariko nanone niyo wasanga ari wowe muzima cyangwa atari we muzima, mugomba koroherana. Niba data yarabitubyaye akambyara byongeye ndi umuhungu umwe, ushaka ko njyewe nzana umugore agaca umuryango? Oya, Alex. Kandi kuba data abyara, data ari muzima, nanjye ndi muzima. Ese ntushobora no Nta kibazo. kwihangana ko Imana ariyo itanga urubyaro? Uje kumbwira ngo irukana uriya mugore Oya, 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 wizanire oya. urubyaro. Oya, oya. Numvaga ariko kantu keza ugiye kumbwira. Oya, oya, Alex, oya, iyo nama yo sinayikugira. Umva, ahubwo njyewe icyifuzo cyanjye, nshaka ko mugenda kwa muganga uko muri babiri, mukagenda mukareba umuzima muri mwebwe. Ariko nanone niyo wasanga ari wowe muzima cyangwa atari we muzima, mugomba koroherana. Niba data yarabitubyaye akambyara byongeye ndi umuhungu umwe, ushaka ko njyewe nzana umugore agaca umuryango? Oya, Alex. Kandi kuba data abyara, data ari muzima, nanjye ndi muzima. Ese ntushobora no Nta kibazo. kwihangana ko Imana ariyo itanga urubyaro? Sigaho sha, sigaho. Ese ubwo dusanze ariwe ufite ikibazo ra? Inde? Wowe wabigenza Ndi gute? muzima. Alex, ugomba Ndi muzima. kwisubiraho. Nimba mfite amafaranga. Noneho reka nkubwize ukuri, ugomba kwisubiraho. Shanse agomba kuguma muri uru rugo kandi ukamuha amahoro ye. Hey, Uri kubyumva? Ubitegetse nk'iki se? Alex, ndi mukuru ndakuruta. Ndi kukubaza, ubitegetse nk'iki? Ndi mushiki wawe. Uri kunyumva? Wa hano ni kwande se? Ugomba kumenya ko ndi mukuru kuri wowe. Hano ni Imana kwande? icya mbere niyo itanga urubyaro. Hano ni Ntabwo kwande? ari wowe utanga urubyaro. Ndi kukubaza. Oya, kuba ari iwawe ho ni iwawe, ariko nanone ibyo Nuvuga ngo rero ntiwabihangisha. niba ari iwanjye bari kuza hagize gute, uri munsi y'ibirenge byanjye. Mwana, mubwize ukuri, ntabwo ukwiye kuza gutegeka ahangaha. Ahangaha ni iwanjye, urumva? Ndanabikubahira. Ahubwo ntuzajya uza ahangaha kumbwira ngo uri mukuru. Ahangaha ndi mukuru iwanjye. Ahubwo uzajya uza munsi y'ibirenge byanjye wumve ibyo nkutegeka. Uri kubyumva? Kosa Alex, ni inama njye ndi kukugira nk'umuvandimwe wawe. Ubu ngubu abantu bose nibajya babana bakabura urubyaro, umugabo ajya yirukana umugore. Nawe ubu ngubu ugiye ntubyare sha, impamvu ni uko unetaho ni uko wabyaye. Oya Alex, oya. Rwose uri Ubu umuvandimwe nutaha wanjye, abana urabizi, barakubwira mama ndagukunda. mama, njye se ndabibwira nde? Oya Ninde Alex, ubimbwira se? ugomba kwihangana ko ababyeyi bacu batureze neza, bakaturera twihangana. Kuki ubu ngubu wumva ko kwihangana bikunaniye imyaka 3? Arya abawe bangana gute? Ariko Alex, Undi we wamuzana ugasanga ntabyara. Hashaka undi? Ndakubwiye ngo Chance ugomba kumuha amahoro, nta kindi. Niko utegetse se cyangwa Oya, nibyo usabye? oya, n'Imana ibigufashemo rwose. Urabitegetse Ni se? ukuri, Imana ibigufashemo. Umva rero Ugomba nanjye guha Chance nkubwire. amahoro. Umva nanjye nkubwire, Chance ni umugore wanjye. Yego, ndabizi. Uru rugo ni urwanjye. Ndabizi. Ndakwiyamye, ujye ujya kumenya ibyawe n'umugabo Gusa wawe. Alex ko Yego, impamvu uri kundengwaho ni uko ufite umwana uguhamagara ngo mama. Oya Alex, ntukavuge gutyo rwose. Jya umbabarira rero. Ariko se Alex, Ugenda mu rugo nakubereye iwawe umuvandimwe umenye ibyawe, ni akazi kawe. Oya Alex, ni ukuri mbabarira, unyumve, nyumva nka mushiki wawe. Oya. Utegereze gukora kw'Imana. Ndabyumva, ahubwo ndumva uri kumbangamira. Koko? Ariko se ubu koko Alex mbigenze nte? Kubera ko uri kumbangamira rero, ubu si ifite amafaranga. Ndabizi. Ubu se mbihende? Ubu se mpfuye byaribwa nande? Ariko se kuki wumva ko ugomba gupfa mbere yo kubyara? Uzabyara, muzabyara Ubu si abana. umunsi ngenze mu modoka nkapfa. Ako se ntabwo uzibamara n'imyaka 15? Ah, abo si jyewe. Oya, ihangana. Uwo si jyewe. Ihangane. Hey. Alex, mbabarira wihangane. Iyo unyweye icupa rimwe rigashira, cyangwa se kamubikubwiye neza, iyo upfundiye icupa ugasanga ari ingoroji, are shyira hariya tumumereze irindi. Ubwo se ushatse kuvuga yuko ushaka kwirukana Chance hanyuma? Oya Alex, Alex, ibyo bintu ntabwo tubyumvikanaho, ibyo bintu Ahubwo ntabwo se afite iminsi tubyumvikanaho. ingahe hano se? Ngo ngwiki? Gahunda niyo. Ariko se wabaye iki? Ngombe mwirukane, nza n'umugore ubyara. Yewe, n'uwo uzazana ntazabyara. Biswa nigendere. Ah, genda. Biswa nigendere rwose. Genda. Ariko iyo nama nkugiriye Oya, nta- uyikurikize, ugomba gutegereza Basi, gukora kw'Imana. iyo uza ushyigikira. Umuntu nka, oya, ntabwo nagushyigikira mu mafuti. Chance mwabanye mudakundanye. Iyo uza ushyigikira ngo None se mwirukane. Uramwirukana, uwo urazana we urabizi neza ko arabyara. Awe natabyara tuzabyiga. Biswa nigendere, Imana igusange, urumva? Imana igusange. Nta kibazo. Wumve ukunze umugore wawe. Gukora ni uko Imana ntabwo ari Njyewe nkunda umugore utabyara. Oya, weho ndigendere. Sawa, genda sha. Hey. Ariko sha, njyewe nkunda umugore utabyara, ntabwo bishoboka. Faranga ndayafite, ariko icyo nabuze ni urubyaro. Ah, genda sha, yiza kundengwa. Ngenje muri uru rugo uzamo ko nta gahinda. Chance. Eramukiri. Cyo aho ngaho. Mama wanjye, basi nta no kunsuhuza. Usuhuzamo iki wowe? Nisi ndi umugore wawe. Mama, nze nkubwire, wiyamye n'ubugambo bwawe. Ubugambo se bumeze gute? Jya kubwira sister ngo mubwire ibiki? Sister ntabwo yubatse urugo rwiwe? Urabyemera ko yubatse urugo rwe? Ubwiriza ukuri rero, urumva? Ubutaha noneho nzaza nta byinshi tuvugana, uri kubita mufata mu ijosi. Nisi. Uri kunyumva? Chéri, Ni ubwa mbere basi n'ubwa nyuma. mbabarira. Babarira iki se? Ah. Nta no kunsuhuza. Se sindi umugore wawe? Igerayo. Ko ninde uguhamagaye se? Ntabwo umushinzwe. Se chéri, ntabwo ndi umugore wawe? Wamvuye imbere, mba nkubwira, ntacyo uzumbwira aho ngaho. Chéri, mbabarira basi. Wabarira iki? Ntabwo nzongera. Wabarira iki? Kubona Ntabwo ko nzagaruka mpita nkukubita. Uri Ese kubyumva? ubu wankubita? Eh, sawa. Ukagenda gute? Samu. Oui. Sha. Umva nyine, mfite ikibazo. Muri gutongana nanone? Alex, turi kuganira, ari kunoteza, ari kumbwira ngo naramuregeye muramukazi wanjye. Kubimbwira se ngo ibyo Nyine nabyogesha? ari kuntuka, hari umuntu wese umuhamagara ahise agenda ancira mu maso, antunga intoki mu maso, yenda no kunkubita. Mukurikire nyine Uri Yeremiya wumva ahantu kuko agiye. Ngo Mukurikire. Nkurikire wumva- boss. Wumva ahantu agiye, genda gukunda kandi ndajya nkunda kongera umushahara. Aha, ubwo kunkunda no kunyirukana aha ngaha. Ndakongera umushahara, ariko ajye wumva. Ah, umushahara se wewe ufite ayahe? Mabuja, amenye njye sinajya kumviza boss. Oya, genda bucece umukurikire turebe ibikurikiye. Gutya bucece? Eh.